Kaza, hari ikintu ubwiye muganga? Mubwiye icyo wabaye? Ucunge umunwa wawe, dore ko usongoye, ukunda kuvuga n'ibitavugwa. Ndakwiyamye, ukubaza wese umubwire ko wanyereye muri douche, urumva? Umubwire ko wanyereye, wibeshye, ubwe ko ari wabikoze. Ndakwereka, nta soni. Nibeshye ukavuga ko ari jye wabikoze, umenye ko washaka aho uba, ntabwo twabana. Yo, urabizi se? Noneho muri aka kanya, noneho Kazuba amaze kuba yabona ko bino bintu byarimo muri runo rugo atazigera abivamo, ndetse atazigera abibamo, ndetse atazigera abigiramo amahoro. Muri aka kanya tumaze kuba twabona ko Jackie yanamwica, agahita amukura ku isi. Ese ko tubona muri aka kanya noneho Kazuba ubuzima bwe bukomeje kuba bwajya ahantu habi cyane ku rwego rwo hejuru, uratekereza ko nakomeza ubuzima arimo muri runo rugo bitazaremba ahasize agarwe? Ese ko tubona muri aka kanya mama Derek ahise agira ubwoba bwa wa musaza waje ashakisha umwana w'umuhungu we, waje ashakisha umwuzukuru we, tukaba tutari twakamenyeje umuntu yaje gushakisha, tukaba turi kubona ko aje ari gushakisha Derek? Ndetse muri aka kanya tukaba turi kubona ko mama Derek ahise agira ubwoba bwa danger, ndetse ahise yikangamo cyane. Ese uratekereza bino bintu ari amahoro? Guys, mbahaye ikaze. Wowe nibwo bwa mbere wisanze hano kuri iyi channel, turagusaba kugira ngo badutera inkunga ko wakanda kuri iyo buto handitseho subscribe, kugira nawe wisange mu nyaruryango wa filime yacu Agahinda k'Imfubyi. Turagira ngo ube wandike igitekerezo cyawe muri comment, ube watubwira nawe ukuntu uri kwimva kuri filime yacu Agahinda k'Imfubyi. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko ibikorwa byose dutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Agahinda k'Imfubyi ari mwe tuba turimo kuba twategurira. Ese wowe uratekereza ko muri aka kanya iyi situation Kazuba akomeje kuba yacamo, kuba ari kubona ko noneho ibintu biri kubera muri uru rugo nta mikino na mikeya irimo, ahubwo ibintu byose byose yabonaga nk'imikino ahubwo biri serious, n'ubuzima yabahasiga? Ese uratekereza ko araza kuba yitondera uyu muryango? Ese urabona ko Kazuba noneho muri aka kanya ataraza kuba yapfa? Ese wowe uratekereza ko ikintu yakora cya mbere kimubereye, ikintu yakora kugira ngo abe yabaho neza muri uru rugo, ni icyo kuba yumvira Jackie, cyangwa nicyo kuba yakurikiza amabwiriza yose yose aba ahabwa? Ese utekereza ko Kazuba azabaho yisanzuye ryari? Ese ko ku rundi ruhande tutagiye kuba twabona ko papa we atangiye kuba yagarura ubwenge, ndetse akibuka ko hano muri uyu muryango ariho atuye? Ese uratekereza ko muri aka kanya ikintu kigiye kuba cyaba ari ikihe? Uratekereza ko muri aka kanya papa Kazuba kuba atangiye kuba yagarura ubwenge, agatangira kuba yaza hano mu rugo rwe, uratekereza ko mu gihe Jackie ndetse na John bamaze kuba bamutera amaso, utekereza ko noneho bazahungira hehe? Utekereza ko ibyaha byose bajya bakora Akazuba kuva ku itangiriro kugeza na n'ubu, utekereza ko ibi byaha byose bajya bakora bazabihungira hehe? Ese muri aka kanya wowe uratekereza ko umuntu witwa Kazuba, ubu buzima bwose akomeje kuba yabamo, utekereza ko azakomeza kuba muri ubu buzima kuzageza ryari? Ese ko tubona akomeje kuba yahohoterwa, ko tubona akomeje kuba yafatwa nabi ku rwego rwo hejuru, utekereza ko uyu mwana w'umukobwa wabonye Kazuba ninde uzamutabara? Guys, wowe wisanze hano kuri channel, ndagusaba kugira nube wava utabanje wadutera inkunga yo kuba wakanda kuri iyo buto yanditseho subscribe, kugira nawe wisange mu banyamuryango ugize filime yacu Agahinda k'Imfubyi. Ngiye mwumva kuri mikoro ryo kubategura zone bensi z'umunsi ku munsi, nitwa Niyonsenga Venke. Ese ko tubona muri aka kanya no Kazuba wamukubise umukoropesho mu mutwe, uratekereza none ko batamwishe? Yo, urabizi se kuko baca umugani mu Kinyarwanda ko nta mfubyi igira amahoro? Ese muri aka kanya uratekereza ko Kazuba none ubuzima bwe bugiye kuba bwagenda ute? Ese uratekereza ko noneho muri aka kanya noneho ikintu kimubayeho haraza kuba yarokoka? Ese uratekereza ko tubona papa we nawe muri aka kanya amaze kuba yagarura ubwenge, atangiye kuba yagaruka mu rugo rwe, uratekereza ko noneho Feza ndetse na uratekereza ko muri aka kanya Jacques ndetse na John bazamukizwa n'iki? Ko tubona Bosco none atangiye kuba yabatera, uratekereza ko none mu gihe bazaba bamubonye bazabyakira ute? Ese urabona Akazuba noneho azagira umutekano ugenze ute, ko tubona umukobwa wacu akomeje kuba yahangayika ku rwego hejuru, ko tubona Akazuba akomeje kuba yafatwa nabi, ko tubona akomeje kuba yakubitwa, ko tubona akomeje kuba yahohoterwa? Utekereza ko ubuzima bwe buzagenda neza nk'uko ababyifuza? Yo guys, wowe wisanze hano kuri channel, turagusaba kugira ngo waritera inkunga kwa kantu kuri button ndetse subscribe kugira ngo nabisange umunyamuryango wa filime yacu Agahinda k'Imfubyi. Turagira ngo wandike igitekerezo muri comment, tubwire nawe ukuntu uri kwimba kuri filime yacu Agahinda k'Imfubyi. Ngiye mwuba kuri mikoro, ngewe uri kubategurira zino bene zose, nitwa Nonsenga Venkey. Ese ko tubonaho muri aka kanya bikomeje kuba byagorana ku rwego rwo hejuru, ko tubona muri aka kanya Akazuba akomeje kuba yabaho nabi ku rwego rwo hejuru, atekereza ko muri aka kanya araza kuba yatabarwa nande, ko tubona imigambi zo kuba bamuhemukira zikomeje kuba zajya mbere, ko tubona kuba yahemukirwa aricyo cya mbere kiraje inshinga Jackie ndetse na John, uratekereza ko muri aka kanya umukobwa wacu Monica Zuba, utekereza ko ubuzima abayemo muri aka kanya azabuvamo gute? Yo, urabizi se, ntabwo tuzi nimba iyi situation akomeje kuba yacamo, nimba araza kuba yayivamo neza. Ntabwo tuzi nimba uyu mugambi John ndetse na Jack bamaze kuba bacura, kuba waba bafata umuntu witwa Ivan akaba yamutera inda, hanyuma yaho bakaba bamwicira aho ngaho kugira ngo bitazagaragara ko aribo bamwishe. Ntabwo tuzi ko biraza kuba byamugendekera neza. Ese uratekereza ko none ibintu bigiye kuba byaba ari ibihe? Uratekereza ko araza kuba yabaho neza nk'uko abyifuza? Ese uratekereza ko bigiye kuba byarangira gute? Ese wowe urabona araza kuba yacika hano hantu? Guys, mbaye ikaze. Wowe niba bwo bwa mbere wisanze hano kuri channel, turagusaba kugira ngo waritera inkunga kwa kantu kuri button ndetse subscribe byana bisange abanyamuryango bagize filime yacu Agahinda k'Imfubyi. Turagira ngo ube wandike igitekerezo cyawe muri comment, batubwira nawe ukuri urukimba kuri filime yacu Agahinda k'Imfubyi. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko ibikorwa byose bitegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Agahinda k'Imfubyi ari mwe tuba turimo kuba twategurira. Rero nawe niba ushaka kuba winjira mu banyamuryango bagize filime yacu Agahinda k'Imfubyi, turagusaba kugira ngo nube wava hano kuri iyi channel utabanje wakwiyungaho, ngo ube wakanda kuri iryo jambo ryanditseho subscribe. Ngewe mwumva kuri mikoro nitwa Nonsenga VK. Muri aka kanya Kazuba akomeje kuba yateseka ku rwego hejuru. Muri aka kanya Kazuba akomeje kuba yaca mu gahinda gakabije bya danger. Ntabwo tuzi rero ikintu kijye kuba yakora kugira ngo yisange yaturutse iyi mpangu yose bamufiteho. Ese uratekereza ko biraza kuba byamukundira kugira ngo abe yatoroka bino byose bari kuba bamupangira kuba bamukorera? Yo, ese uratekereza ko muri aka kanya none izi migambi mibi Kazuba atangiye kuba yapangirwa, uratekereza ko ubukozi bw'ibibi Jackie ndetse na John batangiye kuba bakorera uyu mwana w'umukobwa ngo ni Kazuba, utekereza ko azabituruka gute? Ese utekereza ko Kazuba azabona ubutabazi bigenze ute? Utekereza ko Kazuba azabona umuntu umurengera, azabona umuntu umuvugira muri ibi bibazo byose akomeje kuba yacamo? Utekereza ko azava he n'uwo akamutabaye, ko tuzi neza ko nawe ubwe atishoboye muri aka kanya? Uratekereza ko Kazuba iyi mipango yose bamufite yo kuba bamuhemukira, yo kuba bamwica, yo kuba bamusiga ari intere, uratekereza ko muri aka kanya Kazuba wenyine, utekereza ko bino bintu azabyishoboza? Yo, umwana w'umukobwa nta agahinda kagiye kuba kamwica, noneho agiye kuba yishwa n'umubabaro, none agiye kuba yishwa n'agahinda gakabije. Ese uyu mwana w'umukobwa azatabazwa nande? Uratekereza ko ibibazo byose azabivamo bigenze ute? Guys, mbaye ikaze. Wowe niba bwo bwa mbere wisanze hano kuri iyi channel, turagusaba kugira ngo warutere inkunga kwa kanda kuri butanditseho subscribe, kugira ngo nawe wisange umunyamuryango wize filime yacu Agahinda k'Imfubyi. Turagira ngo ube wandike igitekerezo muri comment, batubwire nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Agahinda k'Imfubyi. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko ibikorwa byose bitegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Agahinda k'Imfubyi ari mwe tuba turimo kuba twategurira. Rero nawe nimba wisanze hano kuri iyi channel, nuhava utabanje wareba nimba warakanze kuri iryo jambo ryanditseho subscribe. Ngiye mwumva kuri mikoro, ngiye uri kwategura zino bene sense zose za filime yacu Agahinda k'Imfubyi, nitwa Nonsenga Venke. Bayikaze. Muri aka kanya twese dufite agahinda k'uyu mukobwa ngo ni Kazuba. Twese turi kwibaza ngo ese azavute muri iyi situation akomeje kuba yacamo? Twese turabizi neza ko mu mitima zacu. Turi kuba twamusengera ngabe yacika ibyago, ibi bibazo, iyi mipango yose mibishya bari kuba bamupangira kugira ngo babe bica ubuzima bwe. Twebwe nk'abantu tumukunda, nk'abantu twizere ko umwana w'imfubyi atagomba kuba yarenganwa. Imana turabizi ko ihora iri hafi yabo. Turabizi neza ko natwe dufashije umwana w'umukobwa ngo ni Kazuba, tukaba twamusengera, tukaba twapfukama tugasengera umwana w'umukobwa ngo ni Kazuba, turabizi ko Imana yumva amasengesho yacu. Turabizi ko Imana nayo yadutega amatwi, ikumva ibyo tuyisaba, ikaba yabinyuza mu muco, ndetse umwana w'umukobwa akaba yahabwa ubuzima bwiza bumubereye, atari nk'ubwo bano ngo ni aunty we bashaka kuba bamunyuzamo. Ese utekereza ko Kazuba azabaho ubuzima bubi kuzageza ryari? Ese ko tuzi neza ko uyu mwana w'umukobwa wa Kazuba akiri mutoya, utekereza ko iyi situation akomeje kuba yacamo, ubona yayishoboja ari umwe? Ndagira ngo mwebwe mwandike ibitekerezo muri comment, mutubwire namwe uko muruba muri kwiyumva kuri filime yacu Agahinda k'Imfubyi. Ese ndagira ngo ube wambwira, uyu mwana w'umukobwa wacu ngo ni Kazuba umukundira iki? Ndagira ngo ube wambwira abakinnyi bose ukunda muri iyi filime yacu Agahinda k'Imfubyi, ube wambwira n'abandi bakinnyi bose wanga muri filime yacu Agahinda k'Imfubyi. Umwanya ni uwanyu muri comment, niwo mwanya wari wabagenewe kugira namwe mwe mwatugeza ibyifuzo byanyu, mwe mwatubwira namwe ukuntu muba muri kwiyumva kuri filime yacu tuba twabateguririye, filime yanyu Agahinda k'Imfubyi. Muri aka kanya rero turi kubona ko John nawe byose akora nta n'akeza na kamwe aba yifuriza Kazuba. Ese muri aka kanya ko tubona papa Kazuba Bosco nawe muri aka kanya nabo bakomeje kuba bashakisha uburyo ubwo aribwo bwose yagarura ubwenge, uburyo ubwo aribwo bwose yazanzamuka, uratekereza ko amaze kuba yazanzamuka agasanga umwana we yafashwe nabi bene kano kageni, utekereza ko abantu babigizemo?